bagenda mu muhanda bacatinga ntabwo ari abakobwa gusa ngo niyo mpamvu hari n'abantu bahise batangira kuvuga si abakobwa gusa n'abasore barabikora si n'ibyo gusa hari n'abagenda kuri moto kuko ni rwo rugero watanze abagenda kuri moto kasike basa n'aho bayifashe mu ntoki ayishyize ku mutwe ariko mu by'ukuri ayifashe mu ntoki abo bantu uko ari babiri izo kategori ebyiri reka tubahe ubutumwa icya mbere ni uko polisi muri 2020 igiye kugeza imyaka 20 itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu tuzaba twizihiza isabukuru ya 20 years of policing cyangwa se 2 decades of policing hari ibikorwa byinshi tuzaba dukora hari n'ibyinshi tuzaba tumurika twagusabaga yuko icyo gihe namwe turabatumiye ariko kuva kuri polisi y'icyo gihe 3000 cyangwa bingahe kugera aho tugeze ubu ngubu tumaze kugera kuri byinshi ntabwo ndi bibirondore twagira ngo tubabwire yuko icyo gihe tugiteganya tuzabatumira tubibereke icya kabiri ikijyanye n'umubyigano kuri stade iyi point by noted koko birashoboka ariko hari ikintu dusaba n'abafana n'abantu bose ahubwo nyabona ari n'ikibazo cyane ku buryo ngira ngo hari ubwo tujye tukigiranamo n'abagenzi bacu bari mu itangazamakuru icya mbere ni abantu kutagurira amatike ku gihe hakaba aho ngaho hakaba hazi match fixture cyangwa se igihe umukino runaka uzabera hagati ya APR na Rayon Sports cyangwa na polisi bakaba bazi igihe kugeza ubu nta muntu uragura itike ku munota wa nyuma abantu amakipe ageze muri stade yagiye kwishyushya abantu batangiye kuza ugasanga aba stampede cyangwa se urujya n'uruza cyangwa se uruvunganzoka ariko ngira ngo iyi ntuza sinzi ikibazo ufite hazi uruvunganzoka ibyo dukora rero byose ni mu itangazamakuru turasaba yuko mwadusabira abanyarwanda kumva yuko gahunda y'umukino uko ugura itike uko ugura intebe uko ugura umwanya ugomba kubikora kare utabikora ku munota wa nyuma icya kabiri dusaba yuko mwatumenyekanishiriza ariko ubwo nimunyuzaho n'aya makuru cyane abatwumva bazabivuga ni ikijyanye n'uko umuntu buri gihe usanga kenshi umuntu waguze itike atajya kwicara aho yicaye cyangwa se akwiye kubajya cyangwa se aho akwiye kubanyura ugasanga barwana n'abapolisi ufite itike ishobora kujya kwicara ahantu runaka ariko urashaka kunyura ahantu ha VIP ngo utangire ushake inzira ari uko wageze abantu bakwiye kumenya iriya mihanda iriya miryango ya stade cyane cyane nko kuri stade Amahoro ubundi hari inzira zabugenewe mu icumi muri kangahe mu kina n'ahantu abantu bajya kwicara ariko ikireba polisi cyo we take note of this turabyumva ariko turasaba yuko tuzakorana n'abanyira amakipe birumvikana gukorana na federasiyo Ferwafa gukorana na za clubs ariko noneho n'ibintu byo kugira ngo tugeze ubutumwa ku banyarwanda babyumve aho rero kukireba polisi tuzashyiramo imbaraga ku cya kamera komishona mujiji yamfasha hari icyo yaravuze kijyanye na kamera ifotora abantu ngo ngira ngo imodoka itanditse ku muntu yayisubiramo ariko ni icyo yavugaga kugira ngo ku cya kamera nibyo ndetse niba yarakurikiye hari campaign irimo gukorwa na Rwanda Revenue Authority yo kugira ngo duhindure uburyo bwari busanzwe bw'uburyo plaque zitangwa n'uburyo zitungwa ubusanzwe twari tumenyereye yuko ikinyabiziga ukigura kigahabwa plaque bashingiye kuri nimero yacyo yitwa nimero ya chassis cyangwa chassis number wagurisha ikinyabiziga kikajyana na plaque kuva mu kwa 11 iyi gahunda yarahinduwe ubu ngubu umuntu iyo aguze ikinyabiziga bagashyiraho plaque nshya ni plaque ye ikinyabiziga kikiranga ni nimero ya chassis plaque ni kimwe na TIN ni kimwe na tax identification number n'ibya nyiri icyo kinyabiziga nagurisha ikinyabiziga arasigarana na plaque niba hindu yashaka gushyira ku kindi kinyabiziga ajya muri Revenue Authority bahindure umwirondoro niwo muturambye ariko nk'uko mbikubwiye byatangiye ku kwa 11 ntabwo uyu munsi biranoga ku buryo twavuga ko abantu bose bamaze kubyo kandi cyari icyo ikigamijwe usibye ibyo uvuze harimo n'uko ikinyabiziga gishobora gukoreshwa n'amakosa icyo gihe nubwo iperereza ryazagaragara yuko atari remi ariko icyo gihe remi yabanza akajya kubazwa
ako niba ikinyabiziga hari amakosa gikoze bareba bagasanga ni ikinyabiziga cyarimi kubera ko plaque ni yarimi tugenda uzabibazwa azana agaragaze uwo yari yahaye imodoka ubwo icyo kibazo cyo kuvuga ngo byanditswe ku wundi n'ibiki byose mu minsi mike rero yabishize ngo ni cyo ngice akoze hari mugenzi wacu nawe ubajije ikijyanye n'abana teenage pregnancies ngira ngo barabanga bo baterwa inda cyangwa se abana batoya kuko twabonye ko hari n'abatoya cyane baterwa inda nagira ngo ngubwire ko nta mibare dufite ubu kuko dukora n'inzego zitandukanye harimo komisiyo y'abana harimo mije profe harimo inzego z'ibanze kugira ngo dukusanye iyo mibare ariko nagira mvuge yuko icyateye gushyiraho iyi kampeni cyangwa se ubwo bukangurambaga no kubitekereza no gushaka kubishyira mu bikorwa bishingiye ku mibare y'igihe cyashyize murabizi kutari myiza turatekereza rero yuko ntabwo ari kampeni zaba ari umunsi umwe cyangwa se ubukangurambaga bw'umunsi umwe bw'iminsi ibiri uwo mu kwezi rimwe turatekereza ko nabyo bizatanga umusaruro kubera ko tumaze kubona yuko ku bintu bijyanye na gira amahoro ukurikije uburyo twayitangiye n'aho igeze birasa n'aho aricyo cyabaye ikiganiro hagati y'abantu ubwabo byabaye conversation hagati y'abantu baba bagiye mu bukwe baba bagiye gutabara baba bagiye mu birori hirya no hino bigaragara yuko mu by'ukuri batangiye kujya bivugaho abantu bari bose turatekereza rero yuko ukurikije imibare ukuntu iki kibazo cyagiye kigaragara ko ari ikibazo kibangamiye mu by'ukuri abana ndetse kirimo ihohoterwa nizishyiraho ubukangurambaga buhoraho bwitwa rengera umwana tukareba ibintu bijyanye n'abo bana uburyo uburenganzira bwabo ababatera inda imiryango yabo uruhare ni uruhe abarimu babo uruhare ni ubuhe abo bana uruhare ni uruhe ese abatewe inda babateye inda ni bande kugira ngo polisi ibe yabahiga bukware bashake turatekereza yuko hari ikizagerwaho ndetse nta nubwo izareba guterwa inda gusa irengera umwana hazareba ibintu bijyanye na child labor cyangwa se gukoresha abana batoya imirimo ivunanye hazareba ibintu bijyanye no kuva mu mashuri nabyo no kubarengera hazareba ibintu bijyanye no ku na human trafficking abana bakoresha imirimo kumvana ngo kumugeza iri akajya gukoresha akazi gatandukanye bizareba uburyo babaha ibyo byose ibyo biyobyabwenge cyangwa se no kubaha ibyo bisindisha ni kampeni rero nayo izaba ifite akamaro dutekereza yuko izafata kuri buri gice cyose kijyanye no kurengera umwana kandi tuzazana abantu bose babishinzwe on board cyangwa se dukorane turumva izatanga umusaruro ikindi Peter arabajije umuseke kijyanye no guhembwa marondo no gukora n'inzego zibishinzwe murabizi ko ibyo bintu byose bikorerwa ku rwego rw'umudugudu hari amarondo mu midugudu ubwo rero nuko tutakubaza specific case cyangwa se urugero runaka ariko birumvikana ko ari amakuru muduhaye agomba gukurikiranwa kandi twumva imikoranire y'inzego zibanze na polisi ubu nta kibazo kirimo turabikurikirana turebe aho icyo kibazo kiri tube twakwitura cyangwa twagira inama izo nzego zibishinzwe zibahembe kubera ko bakora akazi gakomeye hari uwabanje Abdul uwabanje ibintu byo kwambura cyangwa gushikuza polisi ifite umutwe wihariye urwanya ubujura nabwiye yuko mu by'ukuri twagira ngo kugeza ubu twafashe abakeye ko ubujura bagera muri 76 tubwira na kompyuta z'abana bakoresha mu mashuri zagaruwe barimo abazi aba rero nabo bashikuza barimo ariko nk'uko bisanzwe ahantu hirya no hino hari abantu benshi abantu bari bagenda polisi ihashyira abapolisi ariko kimwe nuko amakuru tuyamenya muyaduhaye ntabwo ndi butanga ingero ariko ndabizi ko hano hari cases cyangwa se ingero natanga z'abantu bagiye baduha amakuru mu by'ukuri bigatuma tuhereza abapolisi cyangwa se hari ibyo dukora bigahinduka byari bibangamiye umutekano w'abaturage ku biyobyabwenge rero Abdul yaduhaye amakuru ajyanye ngo harimo abayobozi we take note of this turabireba kubera ko abantu turabafata n'ejo ni mwabonye uwo twerekanye nabo wari ubizanye mu buryo bukomeye cyangwa se yagerageje guhisha ariko birumvikana yuko dukwiye kuvugana nabo cyane noneho mu buryo bwimbitse kugira ngo tubone nyine ayo mazina cyangwa se abantu babikeye ko bashobora kuba baba muri urwo rwego biramutse ari byo bafatwa nk'uko abandi bose bafatwa nta muntu ushobora kuba yakinga ikibaba kubera ko afite umwanya runaka nagira ngo ibindi yabajije birimo accidents birimo gucika umuntu wakoze impanuka hari ikintu yavuze ngo abantu bagwirwa n'ibiti ugwirwa n'ibiti n'abasitara muri rigore
kugira ngo babone mu manuka ngira ngo twabwiye ntabwo twabwiye abantu bapfuye mu biza ngira ngo niko twabigira ariko ubwo sinzi niba twabwiye umuntu yishwe umuntu wese wapfuye tuvuye ngo yasitaye yaguye n'igiti yakomeretse yicungaga abana yicungaga ikubita hasi yakubiswe n'inkuba ngira ngo twavuga muri rusange k'umutekano n'abo bantu ariko sinzi ko wa mugari n'uwasitaye agapfa bigize ariko muri rusange iyo twebwe tureba ibintu bihunganye umutekano tureba ibyo bintu bikomeye bihungabanya umudendezo w'abaturage umutekano muri rusange ariko ibintu udashobora kugira ngo umuntu ya utari burebe uko bigira polisi itari butanga inama zo kugenda mu muhanda ngo utari sitara cyangwa rigore ubwo rigore iramutse ihari wenda twabwira n'inzego ndetse kayubaka ariko mu by'ukuri numva ariko nayibuka komishona mujije murakoze reka mpere hepfo ku cyabajijwe na Jean Pierre kivuga abantu bagenda mu muhanda bacatinga ntabwo ari abakobwa gusa kugira ngo niyo mpamvu hari n'abantu bahise batangira kuvuga si abakobwa gusa n'abasore barabikora si n'ibyo gusa hari n'abagenda kuri moto kuko ni rwo rugero batanze abagenda kuri moto kasike basa n'aho bayifashe mu ntoki ayishyize ku mutwe ariko mu by'ukuri ayifashe mu ntoki abo bantu uko ari babiri izo kategori ebyiri reka tubahe ubutumwa ubuzima bw'umuntu bufite agaciro kurusha ikindi icyo ari cyo cyose nta muntu numva ko yakumva ko umusatsi we coiffure avuye muri salon de coiffure umusatsi we uhenze kurusha ubwonko kuko niyitura hasi umusatsi ushobora kuva mu buryo bari bawusokoje ariko aguye hasi ubwonko bukameneka sinzi ko hari uwabugaruramo so nibwira ko ubutumwa tubaha ni uko ubuzima bwabo bufite agaciro cyane nibareke gukinisha ubuzima umuntu ugenda agira ngo yereke umupolisi ko afashe ko yambaye kasike yayigize atya ayifashe uwo muntu arakinisha ubuzima ntabwo ahima umupolisi nta n'ubwo kunyereka ko wambaye kasike bifite akamaro umupolisi ahari kugira ngo arebe ko wambaye kasike kuko azi ko iyo wambaye kasike bigufasha iyo uguye hasi iragukiza kandi iyo uguye hasi ikintu kibanza hasi ni umutwe burya ubanza uremereye iyo uguye hasi kuri moto ikintu kibanza hasi ni umutwe iyo utambaye kasike uhasiga ubuzima so abo bantu turababwira ngo muri 2020 ntibarengere ubuzima bwabo abagenda bacatinga ntibabireke nta cyihutirwa kiba kirimo nta cyihutirwa kirimo kiruta ko wagereyo amahoro ibindi byose ukabikoregezeyo kandi mu bintu tugomba ngira ngo tugomba no gutindaho uko tugenda imyaka ishira imyaka iza indi gataha ntabwo dutera imbere gusa mu by'ubukungu n'ibindi dutera imbere no mu myumvire impamvu abantu nk'aba ngaba birukanka kuri moto acatinga yirukanka abwira umutwaye ngo irukanka ni poor planning yari azi ko ari bugire urugendo runaka yari azi ko afite gahunda runaka ariko bigeze ku munota wa nyuma yibutse ko agiye gukererwa afashe ka moto ngo karamunyarutsa arakomanga mu mugongo w'umumotari ngo iruka nk'uko mwayibonye imibare y'abamotari bagwa mu mpanuka n'abagwa mu mpanuka batwawe kuri moto iri hejuru ibi bintu tubyitayeho niba ugiye kuri moto akagutwara neza ntiwemere yuko adepasi iburyo ntiwemere yuko atambuka hari amatara atukura feruje ntiwemere yuko akora ya manyanga yose gutanguranwa uratanguranwa n'imodoka ikagukubita kubera yuko niba ufite priorite abo bantu babishyize muri gahunda zabo izi mpanuka twazigabanya cyane nibwo butumwa ngira ngo yari asabye hanyuma ibindi byabajijwe na Abdul ni ibijyanye no gutinda gutabara yabajije icyo kibazo gutinda gutabara gucika wakoze impanuka gusibanganya ibimenyetso ibi byose bifitanye isano no gutinda gutabara mu by'ukuri impanuka ziba mu mujyi tuba dufite abapolisi batabara kugira ngo bagende bazipime cyangwa se banatabarize abazigiremo ibibazo hari iminota twiha kugeza ubu twari tugeze ku minota 11 ku muntu ageze aho impanuka yabereye cyane cyane izo zikomeye impanuka zindi za zindi zoroshye ari nazo burya zigira umubare munini
turimo turaganira n'ibindi bigo dusanzwe dufatanya kugira ngo turebe hagomba kuzazamo ikintu cyo kuvuga ngo dushyira imbaraga hakwiye kujya imbaraga aho kugira ngo umuntu ajye gupima impanuka y'imodoka yakubanye n'indi ahubwo ajye gupima impanuka yaho umuntu yakomerekeye mu mpanuka kugira ngo ibyo bishoboke rero hari ingamba nyinshi turimo kuganiraho n'ibigo bya assurance kugira ngo tuzarebe uburyo hazamo ibikorwa n'ahandi hazamo ikintu cyitwa kuzuza urupapuro rw'ubwumvikane dukoze impanuka ndabizi ko ari gukoza amakosa nitubyandike tuzabijyane kuri polisi kugira ngo tubwire umupolisi ngo ngwino dupimire ibyo nitubizana tuzagabanya cyane wa mubare w'impanuka abapolisi bajya gupima bitume twita kuba kwiye kwitabwaho ubwo bizaba bisubije na biriya bibiri bindi nari wari wabajije. Thank you.